Hey guys, mumeze mute nizeye ko mumeze neza nanye meze neza ikaze kuri ha definitive show. So uyu munsi rero nkuko mubibona ukuntu nambaye na ndi hano kuri Light Cafe ni gisimenti. So ushaka kwiga gukora coffee, ushaka kwiga gukora ma cocktail n'ibindi byinshi n'ama coffee waza bakakwigisha ni ku mafaranga atari menshi cyane cyane. Uyu munsi rero reka tugiye kubana na Light Cafe kugira ngo tubereke bimwe mu byo bakora bigiye bitandukanye, harimo ama cocktail, juice, coffee and tea na milkshake. So deka mereze mugenzi wacu ari umwe mu bahakorera kugira ngo abashaka kwiga cyangwa se no kuba wanasohokera nacyo bitwaye bakora ibintu byiza cyane abashe kubasobanurira. Murakoze. Amazina yanjye banyita Jane Mutesi, nkuko mubibona ndi kuri Elite Cafe ni hano mu gisimenti uturutse mu mujyi urenga kuri rompo yo kwa Rando umanuka nk'ugiremera ugashyika ku ivuriro rya Plateau uhitukora opposite na Plateau. So hano kuri Elite Cafe turigisha, ushobora mutashaka kwiga gukora ikawa turakwigisha mu gihe gitoya kandi ku giciro cyiza, ntago tuguhenda cyangwa dukora ibiri ku kigero kingana nk'ibyo tukwigishije. Kandi usibyo no kwiga ushatse no kuhasokera cyangwa sikuza kuhafata agakofi nako urahafata nta kibazo. Ikindi mana ko tugiye mu gihe cy'imvura dukora na delivery, dukora vuba vuba app. Murakoze cyane. Uramutse ukeneye ibindi bisobanuro wahamagara kuri iyo nimero iri hasi kuri screen ndetse na social media zitandukanye Instagram, WhatsApp no wakoresha iyo nimero. Kuri Instagram ni Elite Cafe Rwanda. Kwiga coffee hano si byoroshye? Biroroshye cyane ndetse no koroha, tubyigishiriza mu gihe cya nyacyo kandi tukaguha package iri kuri standard. Okay. Byiza cyane. Ubwo urumva ko mukwiye kuza namwe mukayigerera. So tugiye kumanura espresso yacu kuri voringa tuba tugira ngo ikawa itaza gufata hano ku mpande, tuze gutapinga neza na group head ya mashini yacu ize kugira isuku ntihagire ikawa iza gusigaramo. Ngiye kubakorera cafe latte tuyikorera mu gikombe gisa naho ari kinini kuko ntabwo ikawa igomba kuza kumvikanamo cyangwa iri strong cyane. Umuntu unywa cafe latte aba ari kunywa ikawa irimo amata, yumvikanamo amata menshi. Ndayimanuye ikawa yanjye imara amasegonda 25 cyangwa 30 bitewe na ml nakoresheje. Amasegonda 25 cyangwa 30 ni yo range yo kumanura mu espresso yacu. Espresso yacu muri kubona ko itangiye kumanuka. First drip ya espresso yanjye imara amasegonda 4 kuri 7. So yarenze haba habayeho over extraction, bivuze ko turi kubona ideal extraction, bivuze ko ikawa yacu espresso yacu iri kumanuka iri perfect. Ase ko ndi kubona iri gusanga shokora iraza kuba nk'amata gute urayashyiraho nyuma? Niyo mpamvu twavuze ari cafe latte ni amata mwese murabizi. So ikintu turi dukora turongeramo amata muri espresso yacu. Ikawa of course igomba kuba iri brownish nka kala yayo y'ikawa iyo turi kuyi brewing. Amasegonda 25 yacu arangiye, ngiye gutegura sasa amata ndi bukoreshe. Cafe latte tuba dufite amata akonje turayasitiminga, ni nko kuyateka cyangwa kuyashyushya. Fomu yayo ntago fomu ni nk'ifuro dukoresha, twayita nk'ifuro ariko zo ryoryo rifashe cyane. So iyi ngiyi cafe latte ntago dushyiramo fomu nyinshi kuko tuba dushaka ko amata aza kumvikanamo cyane kurusha ikawa. So turaza gusitiminga dushake fomu nkeya kugira ngo bize guhura na kriteriya cafe latte igomba kuba ifite. Ndabanza mfungure pressure kubera ko pressure mba ndi gukoresha neva pressure ni amazi aba yabaye, imashini ikabika pressure ishyushye. Rero kubera iba imaze umwanya itari iri gukora, hari igihe haba hajemo sweti yazemo amazi, reka tubyite ko ari amazi. Ndabanza kuyasohora kugira ngo ataza guteza bubbles mu gihe ndi gusteaminga.
imirima yanjye kugira ngo igumane isuku. Kuri iyo rekura umwuka uri kuri wihanagura. Nani gukuramo amata ashobora kuba yinjiye mu myenge ya sinema yanjye. Ngiye gutangira gukora latte, ngiye kubakorera iyo bita swani. Swani ni imbata za zindi zo mu mazi. So nice. Kwa kita swan. Kuboni sifa tangu jiko ma. Kufira tayari bila ni. Ni Okay, now testing. So many issues, child. So sweet. Uko mubibona rero amaze kudukorera cafe latte. So nge maze gutestingaho ifite nyine ifite gu hari ukuntu umvamo gu ariko ku muntu ubu ngo bugurutse yakoze na sukari rimo ajya kudusobanura none ku muntu unwe sukari no ku muntu utanwe sukari niba yagegene wa wenda abantu batanwe sukari cyangwa abantu bose bayisangaho niba nta kibazo ikawa ikawa bundi iyo turi yushaka kumva uryo yibwikawa biba byiza yitayinyweye iri yinyweye itari misukari ariko hari abantu badakunda bitterness byo mwikawa so iyo ushaka isukari tuyikongereramo cyangwa ukayishyiriramo still ariko biba byiza iyo bayigukorare bayitekanye n'amata kugira ngo twizere ubuziranenge bw'isukari kuko na sukari nemo nibyo byiza nyine iyo ushaka kumenya ikawa kubera ko urumva iyo hagiye misukari biba concentrated ntago umenya umva mugira amoko bitewe nawe de umuntu yatanze yikawa ushobora gukoresha makawa ni menshi nk'ahano dukora twigisha ntago twigisha iby'imashini gusa twigisha n'ubundi bwoko bw'ikawa bita manual brewing ubwo ngubwo tubukora tukoresheje intoki mugihe hano habaye extraction habaye imashini yasabye umuriro hasabye imbaraga nyizindi kugira ngo tuze kubasha kubona ingi hari izindi rero izo bita manual brewing cyangwa specialty coffee izo rero niho zitandukaniye n'izi ngizi ama order ni menshi y'ikawa ni menshi cyane menshi cyane hari n'anda zaza so amakawa ni menshi nk'iyi ni cafe latte hari cappuccino hari cafe mocha twongeramo shokora hari n'izo dushyiramo ama ice cream bita affogato ni nyinshi cyane so nk'uko twabisobanuye rero dutangira kugira ngo noneho umunyeshuri wanyu nyine mubeshuwe yuko ikintu yakimenye bisaba ko abyiga igihe kingana twebwe twigisha amezi abiri amezi abiri ahubwo ko ari natwe dukora igihe kinini iyo urebye ahandi package baguha iba ari ukwezi twebwe rero impamvu twahisemo amezi abiri ni uko tuba dushaka ko umuntu twigishije ntago navuga ngo umwana umunyeshuri wacu twigishije ko twigisha n'abantu bakuru umunyeshuri wacu twigishije tuba dushaka ngo asohoke azi ibyo ngibyo byose nta nubwo ari ibyo gusa ntago ari hano tuba turi gusa kugira ngo byumve twe twigisha umunyeshuri ikawa kuva mu murima kugera igeze mu gikombe niyo mpamvu dufata umwanya tukajya mu mirima iyo ngiyo mu misozi za Karongi tukajya hehe aho bahinga ikawa tukamenya amoko y'ikawa n'uko y'ikawa aratandukanye hari izo bita Arabica, Robusta, Excelsa, Liberica ni nyinshi cyane well ni dukonizenye gusa kuri coffee beans okay
kumuntu rero ukeneye ubundi busobanuro no kugyanga amenye ibintu byinshi byisumbuyeho yazaza ndumva twabarangiye tugitangira akaza kiga ni namafaranga make cyane uzazo hagere nta muntu numuhejwe yaba umuntu mutoya ugurangije kwiga se cyangwa wende amashuri waracikisha ariko ushobora gushaka undi mwuga wakwiga waza bakagugura and then ukagira nyine ukaba muri bamwe biteje imbere so naho ubutaha rero tuzangire dusubiye sawa.